tuzanywe no kugira ngo nk'uko abantu benshi bakurikira ibiganiro byacu babidusabye bifuje yuko twaza bakanakureba kuko ibyo uvuga ngo bibagera ku mutima bumva ibyo uvuga nabo babigira ibyabo cyane nk'ibyo uretse kuvuga ejo bundi ku bucakara ibyo bavuze kera kuri biketi ibyo amasengesho uhora uvuga ariko kandi ukayavuga mu buryo bw'urwenya ariko nyuma mubaze Denise Uruwaso ni cyane ndubanyetera nanjye nitwa Nyetera nduwe pe ku buryo ibitekerezo yari afite by'ubuzima by'uko abona ibintu yewe n'ibya politiki waba warabisigaranye kubera ko nabikuriyemo ni uburere ni umuntu wavugisha ukuri mu rugo no mu buri gihe kandi ntawe adushyira ku ruhande mu bitekerezo bye tuva turi abana twakuze twumva ibyo avuga ashaka ko tunabyumva aduhamagara ati mwicare mwumve mbabwire nuko twakuze rwose ku buryo waburerewe iwacu wese abana yareze benshi cyane twese yashaka ko tumenya ibyo ashaka ko tumenya mu byo wumva yagusigiye ikintu utakwibagirwa n'iki biroroshye cyane ko yanavuze ati yigeze kumbwira ati ntabwo abana banjye ntabwo nzabasigira ama etaje sinzabasigira amasitasiyo ya esanse sinzabasigira imirima ariko nzabasigira ukuri na liberite doka ati niyo reg mbahaye ni ukuri n'umurage mbahaye umurage w'ukuri na liberite donc ni vraiment iyo liberite yajya dusobanura icyo ashaka kutubwira ntimuguzahakwe mujye mukora icyo mutekereza kandi mumenye yuko muri abantu nk'abandi iyo liberite kandi tutagira dusubiza inyuma muri liberite yabo ni papa yavugaga avuga ati liberite nicyo kintu cya mbere niwo murage wa mbere ni liberite uyaguha ko wenda nta nubwo wenda mwanabimenye kuko twumva batubwira yuko umuryango wanyu ari umuryango ukomoka ku bana ariko aho ngaho harimo kwibeshya kuko guhakwa ni ingeso ushobora kuba uri mu hejuru rwose mu bantu bo hejuru ariko ukaba ufite iyo ngeso yo guhora uri umuntu wo hasi mu mutwe utemera ko ugomba kuvugisha ukuri ubuye ubuhake ni ukubeshya mu kubeshya rero ntibigenda n'aho uturuka biterwa n'uko uteye n'ibyo washyizwemo rero iyo burya nta muntu afite liberite burya ahora abeshya iyo umuntu afite liberite avugisha ukuri kwishyira ukizana bikunde byanjye akavugisha ukuri mbese nk'ubu ngubu kuko ni wowe mfura kwa Nyetera iyo nzu tubwira ko yakubyaye yagifite imyaka 25 n'ubwo yakubyaye ubu se nk'ubu wavuga igisekuru cyanyu nta kivuga ndi umukobwa wa Nyetera umunyangaju wa Sebigabiro uturuka kwa Bandora hanyuma muhurira hese n'ubwami duhurira n'ubwami duhurira hera nzi ko duhurira he n'ubwami ni ibintu bitoroshye kuko turi muri kwa Kambanda turi burya mu bami kugira ngo harimo bari baturuka ku mwami directement ariko hari n'abandi baturuka ku mwami kubera amazu donc twe turi mu mazu ntacyo dupfana no kwa Rudahigwa ntacyo dupfana na Rwigemera ariko twari turi muri kategori yo mu mazu ni ukuvuga ko mwari imfura twari imfura byasobanura bikize imfura ngira ngo imfura ni umuntu w'inyangamugayo ikaba ari abantu bakunda abantu cyane imfura ngo zikunda abantu imfura zikagira ubuntu imfura zikakunda guseka imfura ntizigire ubugegera imfura ntizigire ipfunwe imfura ntizigire gutandukanya abantu izi imfura zikaba n'abatesi bakunda kumva ko abantu bakanezerwa bakunda kunezerwa no gutarama no gutaramirana no
kandi imfura z'abagabo zigakunda abagore ubwo ni byiza ubwo mu byiza ngo papa yatubwiye ko mu kintu cya mbere cy'imfura ni ugukunda abagore ukaba ufite abagore benshi bakamererwa neza bakishima ndaza kubabwira ikintu kibasetsa yego muri 1994 habaye exposition nyuma y'intambara ibintu bicika hano papa amaze kuhagera ati abazungu bo muri Doradoro bati tubasaba uriya musaza w'umu-artiste anatubwire uzadukore taburo yerekana ibyo wabayemo by'ubwicanyi n'ibibazo by'intambara papa arambwira ati rwose atushakira amarangi bakorera ikintu mu minsi ibiri yararangije arashushanya tunare ibyo yashushanyije turabikira mu mpapuro barabitwara mu depoza aho hantu aho byari byabereye Gansore noneho tubona kuri mibiri abantu bose barumirwa abazungu bati bamusabye kwerekana ibintu byabaye mu Rwanda iyo yashushanyije umugore bafite amabere meza bati se bite Monsieur Antoine on attendait que mutubwire ibintu byabaye abantu bapfuye ati byose ni Doradoro ati Doradoro ni biriya byiza ni byiza by'umugabo ni byo droit ati byose by'ubwicanyi ati byo ntabwo bishyira muri Doradoro ati mu byonzi no mu buhanzi bwawe n'ubukorikori nuko ndi uzi gushushanya ati Doradoro nagize ngo nimwambajije ni bene ibintu abajya bashimisha donc bakavuga ko ari ugupfura rero ku muntu uzi kurenzaho ntagire ntabwo cyane hasi byacitse ntabwo agahorana umutwe wemye akavuga turi muntu n'imfura urakoze rwose imfura ubu rero twagira ngo tugere ku cy'abantu badutumye mu gihe uretse kuvuga ejo bundi bijyanye n'ubucakara wakongera ukabivuga aho wabivanye kuki iyo nyito y'ubucakara rwose byakuje bitewe n'iki ni ukubera ko tuba turi mu bigezweho kuri ubu nari mbonye abantu bose bahagurukiye ibintu byabaye muri Libya byabateye ubwoba byabateye kubivugaho cyane nabikurikira kandi nabikurikirana kuko hano tuba mu byo dukora mu by'impunzi ni ibintu bidusaba kuba ibitekerezo cyane tukibaza impamvu abantu bahunga tukibaza impamvu tuza kugera kubona ko abantu bose bahagurutse birukanka bajya gukora ngo wenda byabatangaje byabaye vraiment babaye blessé babaye byabatangaje ndavuga nti mbona n'uvanye abanyarwanda babivugaho ko batangaye ndavuga nti ngaho rero noneho mbonye impamvu yerekana ko abanyarwanda burya batazi icyo bazira batazi n'aho bageze mpita mfata igitekerezo ko banireka mbwire bari abantu bo kwibagirwa icyo bari cyo n'impamvu itumye babaho bari n'impamvu ituma ibibazo bagira bibaho sanga yuko badashaka gushoka ngo birukanka bavuga ko umunyamerika yavuze ko babonye umuntu bakubise bakamucuruza bakamumena umutwe bakamwandagaza ibyo byose kuri bo birumvikana ko ntibabizi twe rero nshaka kuvuga ko nabibonye mu gihugu cyanjye ndacyabibona ndavuga umuntu se yavuga ko atangaje n'abariya cyangwa tugomba gutangazwa nuko bihora niyo mpamvu nawe ndeka ntabare mbwira abantu bo kujya gukubagana ngo bibagirwe l'essentiel babone biruka nabo biruka aho basubiye inyuma bavuga ati burya twiruka habaye iki harya koko nari nzi ko giye abantu bari bujye muri manifestation bakavuga ati biriya turabizi natwe tuvugire rimwe ahubwo muze tubabwire iby'iwacu nari nzi ko ariko bigenda mbona baravuga ngo byo muri Libya ndavuga ni biriya bintu biteye agahinda ko umuntu avuga ibyo muri Libya kandi aho yavuze iby'iwabo nuko niyo mpamvu nabivuze ni urazibona mu Rwanda hari ubucakara na Afrika yose niyo mpamvu nabona abanyafrika bahagurutse bakavuga ko manifestation y'abanyafrika bose bagiye bavuga ngo muri Libya kandi abo bantu bose bajya abari Libya baba bahamagaye bagenda wabo bamenesheje babafashe nabi bityo bakajya gushakisha ubuzima muri iyo mihanda yose batazi bagahura n'abatabashaka n'abatabazi imbwa y'iwanyu si kuriye ku kindi takurya nshaka rero kugira ngo abantu batangire bibaza impamvu
mu Rwanda ubucakara burahari ko abanyarwanda bara mu bucakara mu buzima bwabo bwose kuba nababona abanyarwanda baba mu bucakara rero no kuvuga ko batabanza batabizi ko atari byo ubwo rero nagira ngo mbakangure bamenyeshe ko hari ahantu bababara badashaka kwemera ko bahababara babyibagirwa cyane ko bababara kuko n'abantu bamenyereye ku burushyi bamenyereye bakabyemera bakabisasira bakumva ko ari uko zambarwa nuko nyine nuko ngo zimera nuko ubuzima bumera nta kundi twabigenza niko byagenze ubucakara bakabwemera bukaba mu mazina yabo bukaba mu migani yabo bikaba mu buzima bwabo donc ubucakara ndashaka gutabaza ko abanyarwanda bamenye ko ubucakara baburimo pe ko nanjye mbona ntabwo ndimo niba utaburimo n'amahirwe kuko nanjye simburimo kuko narabisobanukiwe narabyanze nanze umuntu nibyo nakubwiraga uriya musanze yajya wawe ati mujye mujya liberté ntakajye mu gukoresha icyo udashaka ntakuvugisha icyo udashaka rero ubwo bucakara ndashaka kubabwira ubwo umbwiye ko utagira utari umucakara nuvuga ko hari ahantu wageze utakigira ubwoba ubucakara bujyana n'ubwoba bujyana no kubeshya bujyana no kubeshyira abandi bujyana no guhakirizwa no guhakishwa abandi ibyo rero tubirimo cyane abanyarwanda barabifite uyu munsi ni iwacu cyane biragaragara ko abantu batari bavuga bati ntabwo byemeye ibyo ntemeye ndabyanze batuma undi genda ubambwire ko ntabishaka ariko njye sinabivuga ubwo rero tunashaka kubona ubucakara ni ukuba imbata y'ikintu ni ukuba inkangara uri inkangara y'ubujiji nk'icyo bita obscurantisme ni inkangara y'umwijima kutamenya kuvuga uti no ndavuga no umwana w'inaha bamubwira uti kora iki yakumva atacyumva ati no kamubaza pourquoi kajya kubwira wacu no utese bite ntabwo mbizi sinzi impamvu nabyemeye urabyanze se ntabwo mbizi wenda nta wabimenya gusa donc ubwo n'ubucakara bwa esprit bwo mu mutwe ibirimo tugomba kurwana nabyo tukabisohora bikajya hanze niba wenda ibyo wavuze ku mbuga nkoranyambaga wenda waba ukibifite hariya wakongera ukabisoma cyangwa se n'ibyakuvaga mu mutwe ibyo byavaga mu mutwe ko biza bitya nk'uko buriya sindajya mu nama twakoze ngo ngire nanditse biba bindimo nkabisoma uko nabyumva uko mbitekereza nayo bakavuga bati nawe twavuga ati ni impano ko niko bimeze biba bindimo iyo bitandimo simbivuga none se nk'ingero watanga z'ubucakara abanyarwanda barimo n'izihe abanyarwanda duhere Afurika yose iri mu bucakara noneho tuvuge ibitureba cyane umunyarwanda ari mu bucakara kuko ahora ari indushyi ntinya umuntu bakubita ntatake ntinya umuntu utavuga ngo arababara ahantu ababara ati ngo ahajyane avuga ati barankubise dore uko bimeze kandi akabukubita rimwe akamukubita kabiri akabyemera ubucakara bw'abanyarwanda burahari bwinshi cyane na hano ndabibona ukuntu abanyarwanda ko n'igihugu navukiyemo nagize imanza kujya mu bindi ariko bagira abandi abacakara nk'uko babaye abacakara bagira n'abandi abacakara umuntu afata umuboyi nk'ikintu ntabwo amufata nk'umuntu ubwo rero icyo kintu cyo kuba bumva ko bagikoma kugira umuntu uri hasi ye uwo kugira ngo akandamize amukorera imirimo atagira icyo amuhemba ngo arokonese valeur amuzaniye n'icyo amumariye akumva ko amurenze ibyo bintu ni uhora bamucakara nawe ukunda gushaka kugira abandi abacakara ni nk'indwara urwara ukayitera abandi rero nk'ibi tuba turimo by'amasosiyasiyo tugomba kubakunda kugira ngo tubanze tumenye impamvu abantu nk'abanyarwanda wenda bari inaha ibibazo bafite ni ibihe gutinya umuzungu bamutinyamo iki amubwira ati umuzungu yanyirukanye yambwiye ibi wamushubije se kubera ko abamutunze hakaza gusubiza ati oui effectivement akavuga ati ntahura n'umuhamba kuki se bagomba kuguhamba no ntago gutunze kuko iyo uhinga umuntu akaza kugura ibyo wahinze ntabwo bavuga ko ari utunze undi n'umwindeze
niba umuzungu umukorera mu bitaro uri umuforomokazi ibitaro bye bigenda kubera wowe ni ukuvuga ko umucakara n'indezi nta mucakara kuko akubuze ibyo byose birapfa urebye ahubwo burya aba ari umucakara wawe donc il est plutôt ton esclave parce que sans toi rien ne fonctionne donc nuvuga ko niba batamenya abanyarwanda bari hano bo mvugira ko nibo nitayeho cyane kandi byaba bitunguye n'abandi biratungana nta muntu wakumva ko akazi ko gukoropa kadafite agaciro akazi ko kumesa mu maresitora akazi ko buri muhanda kadafite agaciro kuko bibibutsa bya bindi babonye iwabo byaba abandi uko babafata batagira agaciro akagira ati nanjye nimbikora hano wagira ngo singafite icyo kintu cya complexe bahorana uwamaze kukirenga rero ukabona ko umurimo wose ari amafaranga ntagira ibara ntabwo mbona ko umuplombier ujya mu misarane akayidebusha afite agaciro karusha umuginekologe umuginekologe ntafite agaciro karusha umuplombier ni kimwe uretse ko umuzungu yuba afite agaciro kavuga ati ku isaha mfite amayero 40 n'icyo gaciro kanjye umuginekologe akavuga ati nanjye ugasanga n'ufite amafaranga make kurusha umuplombier donc baza agaciro k'umwuga baza agaciro k'akazi nta wasuzugura undi icyo kintu rero ni ikintu nshaka ko abantu bamenya cyane ko ubucakara babushyizwemo bashaka no gukomeza kubwishyiramo kandi vraiment liberté n'ubwigenge n'ubwa twese ujya guterura ibyo wanditse nyine ku bucakara wari uhereye ku bantu ngo bamerewe nabi muri Libya ariko nyamara abo bantu leta yacu y'u Rwanda yavuze gushaka kubajyana mu Rwanda urumva se bazaba batakiri mu bucakara nibajya mu bantu ubucakara buzaba buvuyeho none se nta muntu bashaka donc nta muntu bashaka rero le premier venu ubafata abitwarira yabajyana kubagira abacakara nabo yajya kubacuruza yajya kubica nta muntu bari abantu barababaje donc ushaka nawe wabigurira ufite umuwaye ukabazana ukabakoresha icyo ushaka icyo rero wabafasha azajya kubakoresha mu Rwanda sinkizi niba biranashoboka ko abishobora kubikora fierté avuga ati reka nereka amahanga ko yagiye uzi akamaro k'umuntu ntahagaritse jenoside ntahagaritse n'umucakara ku isi donc muri Afurika numva ko ibyo bintu ni kwishakira amanota ashobora kubigeraho reka tubihe amaso turebe icyo azabikoresha ariko nzi n'abagabo benshi batagaburira abana babo mu ngo bakagaburira abana babahabara umugore we mu rugo akicwa n'inzara ariko maîtresse we akabarya donc niba yaratoranyije kuvuga ati nzagaburira abo hanze abari mu nzu bice ibyo nabyo hariho abagabo bameze batyo bavuga ati agashaka kugira succès hanze ariko mu rugo byararangiye donc ibyo ni c'est un phénomène y'abagabo benshi bamera batyo niba nari muri catégorie je pense que si we wenyine nabo bari kumwe bavuga ati tujye kwigaragaza cyangwa se tugire ngo tubone amanota mu bantu donc ibyo ni ibintu sindamenya ikintu bizatanga cyo nzi cyo nuko nta gitangaza yakoze kuko igitangaza cyabagena ariko nako ari cyiza no gutanya gufata abacakara be hano abanyarwanda bari hano ni bagomba kujyana akajya kubaha amahoro akabatetesha kavuga ati ntukajye mujya kuzerera ngo bakubitire mu muhanda nibyo bimbabaje nko kubona umuntu wo muri Guinée Conakry perezida waho avuga ngo ararakaye arukanya ambassadeur wabo wo muri Libya abantu be bari barahunze amafuti ye mu gihugu cye gose nuko nta kindi yashobora gukora aragenda asaba garure ntibashaka gusubirayo bazi icyo bahaviriye bazi impamvu badashobora kwasubira donc rero ntabwo wavuga ko sinzi ni je ntazi icyo ushaka kuvuga bira n'ibintu tugomba ku sije nyine ariko n'amahanga yose arabikanuriye amaso ashaka icyo ashaka kubikora Denise urakoze mukanya uvuze ko uravuze uti Perezida Kagame nabanze afata abantu ari nka hano mu Bubiligi abateteshe abaha amahoro mbere yo kujya gushaka abo bandi nabanze afata abanyarwanda ariko suratekereza ko uwazabwira wa hano uri hano nawe waje ahunze cyane azirikana ibyakorewe
abanyarwanda bari barahungiye iruhande rw'u Rwanda bamwe bataha bakicwa abatishwa bagafungwa urumva we yabigenza ate kugira ngo icyizere yabaha yuko bagezeyo batamera nk'abo ba mbere urumva cyaturuka ndumva ntabimenya ariko ku bwanjye nabanza gushimisha abanjye rwose ariko tuvuge wenda ko nta n'umuperezida n'umwe wahamagaye abe ngo abasubize mu rugo ko byabananiye ko baragerayo barira bati ntabwo nshaka gusubirayo rero arabizi neza ko wenda abandi mu bindi bihugu kandi ntabwo hano ushaka gusubira muri nzira kondisiyo kamere kuko hano bahawe icyo bifuzaga bahawe amahoro bahawe umutekano ndumva nta muntu wakire ku muntu yabyumva ko bishoboka akabona ko indisi zabyo zihari z'aya mahoro umuntu ndumva ari we bijyana ndumva nta wakubwira ngo urire indege tugende byatunganye je ne pense pas oui barahari bagenda batse ubuhungiro bakaza kuvuga ko bitameze neza kanya gato bagasubira nabivuze mu kiganiro nigeze kugira ko abantu batavugisha ukuri ibyo rero ni yangeso y'ubucakara nyine nashaka kubabwira yo donc mentalement ukavuga ati ndaje mujye kuvuga ukuntu byagenze mvuga ukuntu nagowe mu Rwanda bampe ibyo ndya hano nibarangiza nimara kubona mfite ibyo maze kugeraho none nsubireyo ni ukubeshya uribeshya ko icyo gihugu cyawe n'umubikira kuri liste y'ibihugu bibi kubera ibyo wagiye kuvuga abantu kandi bajya bakuvugisha ukuri niba bavuze ko impunzi nyazo yarabikoze kandi yarabyerekanye ko abantu benshi hano babikora babikinisha ariko ntabwo bazi ko bifite ingaruka igihe cyashize bamubarije bavuze ko impunzi ari nyinshi hano aravuga ati impunzi ziza ntabwo ari impunzi politike bavuga ati impunzi nyinshi ni economique baravuga ati bitwereke ati nzabibereka akoresha pasiporo z'i Rwanda ahamagara abanyarwanda ati muze muzifate la liste y'abafashe pasiporo directement yari muri ministère des affaires étrangères hano ahubwo ati ntubona se ko nababwiye ko abantu batari aba réfugiés économiques bati oui bati turabyumvikana twabyumvise vraiment uri umuntu nta kibazo kuko ari abantu bakina umukino double jeu bibwira ko bamuhima kandi no bihima donc rero ko yanda nini nakwa gwakizwe n'ubucakara akajya afata passport y'u Rwanda kandi barageravuze ko ari apatride abamuhaye ubunzi bamaze kubona avuga ati sinzasubira hari barangiza mukaya gato yamara kwicara neza amaze kubona ibyangombwa ati nsubiyeyo okay uvuga ko umuntu atari yahunze politike yari yahunze ibindi bibazo ashaka kuvuga atashatse kuvuga ko bitajyana no kumuhuga ubuhunzi nyine donc ukubeshya no buhakwa n'ubucakara n'ubukene n'ubutindi ibyo byose byo bituma yica imibare ça fausse les calculs werekana ko abanyarwanda be hano ari impunzi kandi bavuze kuri impunzi uri kumwe n'ababaje ko bahunze ko ari bababaye ugeze hano urabivanzemo urica imibare y'abatwebwe dukorera mu mpunzi urica imibare ya leta uri uriba ababirigi baraguha amafaranga bagira ngo baragufasha ko udashobora gusubira iwanyu kandi noneho yabaye argent de poche kujyayo donc c'est pas normal NVA irwa bivuga iti ibintu tugiye kubisubiramo politiki ya NVA bivuga iti tugiye gusubira mu bintu byose bituma byerekana ko abanyamahanga batavugisha ukuri bibisambo baza kwiba c'est vrai mu contribuant hano umuntu atanga imisoro yayikoreye bakafataho makeya bagaha abantu ngo babafashe niba rero babafasha bajya gushaka babigizemo business nuko uri muhemukira aba bazungu bakora bagira n'ubuntu bagafata ku misoro yabo bagaha ku bantu donc ntabwo rero wakora ibintu nk'ibyo hari ikintu cya tricherie rero iyo umuntu atrisha à la longue arafatwa ibi ni umukino mubi cyane ntabwo ari byiza ushobora kuza ukavuga uti bon ndabyemeye nanikeneye nkuko abasenegale baza nkuko bo muri Mauritania baza nkuko bandi baza ariko nta uzana ubuntu bw'ubugegera ushaka kwefora refugee economique avugisha ukuri ko ntacyo ufite urya burya politiki na economy birajyana
niba nta gihari hariya muri politiki ufite ubuhunze induru ushobora kuba uhunze n'inzara birashoboka ariko mu kubivuga uko biri ntuvuge kuko ngo nimvuge n'ibyo bemera biba ntibabyemera kuko mfite icyo inyungu zanjye nyuma rero niba ugenda ukora icyo bita ubutasi usa n'ujya kunekera abantu uvuga ibintu utagomba kuvuga uwo muntu mujye mumutinya ahubwo kuko uwo muntu ashobora gukora byinshi bibi cyane donc kutavugisha ukuri ni bwa bucakara nshaka kongera gusubiramo hari tukiri ku bucakara nk'ubu ubona cyangwa se wumva ibiba mu Rwanda by'abantu bakora imirimo nsimburagifungo tije ibyo umuntu yabigereranya ukurikije igisobanuro cy'ubucakara ariko na hano birahari hano umuntu yakoze ikosa ashaka kuguha les travaux d'intérêt public cyangwa se ugaca amafaranga cyangwa se ukemura agafungwa uratoranya abajene cyane cyane bagutoranyisha baguti bo ibyo mu Rwanda ntabwo mbizi neza uko bimeze ni uratoranya hano uratoranya uhitamo niba ushaka gufungwa cyangwa se ufite ni nk'itanga nko gutanga ikibo cyangwa ushaka kuba mu muro wo kufungiranya cyangwa se ugakora nko muri za Blancardier ku bitaro ukajya abarwayi kubafasha kugira ngo mbese witangira abandi kuko warahemutse wige kuba wige kongera kuba umuntu wongeye wige kumenya agaciro k'umuntu niba ari umuntu wakubise niba ari umwana wawe umuntu wahohoteye akavuga ati kora ibi byerekana ko utangiye kuba umuntu nk'abandi umuntu muzima donc cette manière de corriger une réinsertion après za peine ugatoranya kimwe ubwo uko niko bimeze iwacu ntabwo nzi exactement uko bimeze none se hari tukiri ku bucakara hari ibintu twigeze kuvugana rimwe inyandiko yari yasohotse mu binyamakuru nabyo ntekereza ko nabyo wari ubucakara mu mutwe nko kubivuga hari inyandiko yari yasohotse abazungu ntibuka avuga yuko ngo kera ngo abana b'abahutu b'abahungu ngo bajyaga bajya gukorera imihango ku bana b'abatutsi twigeze kubivuga ndetse tubarakanye kugira ngo bivugeho ibyo byose ni ubucakara nagira ngo rwose ikintu bivuga ibyo ariko namaze nasanze bari abantu bari abakobwa n'abandi bantu b'ingegera batari imfura tubisubiremo kujya kuvuga ibintu ubeshya ngo bakunde ushakishe bakugirira impuhwe ibyo bintu ntaho nigeze mbyumva ko umuntu yafashe bajya kwitoreza ku bakobwa n'ibintu ntageze numva nta n'indi Afurika nabyumviseho ibyo rero ubwiye umuzungu ibintu nk'ibyo yumva bishoboka akagira ngo noneho agahita yumva ububi bw'aba bandi doko ni ibintu ibyo bintu nibyo nabwiraga byo kubeshya bizabakoraho tu lance ikintu nk'icyo cya bombe nk'iyo ukayilansa nyuma uzabigarure c'est très difficile umuntu wabwiye umuzungu ibintu nk'ibyo ko we n'abantu bashakashaka tous les intérêts ashaka impamvu bimeze bitya ariko kugira ngo uzabigarure umuzungu namara kumenya ko atari byo umuntu azamwanga musuru ati tu ne peux pas kuvuga ibintu ukora bibara biza mu bitabo il est très touché kwavuga ati urambeshye moi je publie des choses bitari byo mais c'est dommage donc ibyo n'abanyarwanda bajya bamezura conséquences biva mu kanwa kabo bamezura conséquences yo kubeshyira abandi donc c'est très grave ntabwo n'ubucakara nuko umucakara w'abandi bahora babeshya to kumucakara w'ikinyoma doko ni inkangara y'ubugome ni inkangara y'ikinyoma ni kuba inkangara ndabona hano mu biro byawe ufitemo igitabo cya Ingabire nawe bavuga yuko nawe azira abo bacakara b'ikinyoma Ingabire uramwemera madame Ingabire c'est une femme européenne pour moi ufite n'umunyarwandakazi en même temps une femme très courageuse wanditse igitabo en prison. Moi, je suis dans la catégorie y'abantu intellectuels. Donc, niba rero mbona umuntu qui écrit usobanura ibintu yabayemo preuve à l'appui numva ngashaka ko kukigurisha abazungu babisome abanyamahanga babisome parce que dufite une partie de la littérature donc il faut qu'elle fait partie des y'abanditsi y'abiraburakazi donc je fais la promotion y'aba bagore bakora ibintu byiza c'est une femme c'est extraordinaire
njyewe niba nshobora kugurisha ibitabo bye akavuga ubuzima abayemo, ce n'est pas secret, ni ibintu bagomba kumenya, abantu bakamenya ko byagenze, on fait un débat dessus, tukabiganira, yazafungurwa tukabiganira, akadusobanurira ukuntu byabaye, abana bakamenya ukuntu biba byaragenze. Abantu nk'abari bavuga ibintu byandikwa, ubundi abiri abandi bandika, on raconte des histoires. Oui, elle est extraordinaire, arandika ati voilà, narabivuze ntahimba. Voilà, donc là c'est une femme que j'apprécie en tant que femme courageuse. Ntabwo muzi autrement, mais jusqu'à maintenant c'est dommage que ntamubona ngo mubone kuri terrain, ndebe ses actions, ndebe ibyo ashaka gukora, ndebe ibyo akora, ndebe ibintu byiza ashaka gukora. Voilà, c'est dommage que buriya tuba tutakaje ibintu byinshi cyane. Gufunga umuntu nkuriya nko gufunga umuganga, nko gufunga umwarimu, nko gufunga umuntu ufite mu mutwe, tu peux pas le mettre en cachot. Donc ça veut dire que nous sommes en train de perdre. Yashobora kuvuga ibintu, gukora ibintu autrement, kuko ntashobora gukora ibintu byose. Afite des capacités, afite de l'audace. Ça il faut bien. Ntabwo ati nawe ufite de l'audace kugira ngo azuka avuga ibintu ukora. J'ai de l'audace, il faut oser. Il n'a pas osé en sacrifiant des enfants, en faisant des choses mauvaises. Il a dit, j'ai envie de venir partager, travailler avec vous, même si je sais que c'est risqué, mais je vais voir. Bon, au risque, au péril, Nicolas Diagenze, il savait très bien que ça allait se passer comme ça. Mais bon, c'est dommage pour elle, mais je ne sais pas, on va être courageuse comme elle, on va faire tout ça, je ne sais pas. Moi, je trouve que nous va dire courageuse, nous va cette femme, c'est un modèle quand même. Elle aurait pu rester en Hollande, c'était plus agréable là-bas. Quand on vivait à Noël, Saint-Nicolas et puis à Mélanèse. Mais bon, à certain moment, il faut dire basta, ça suffit, il faut agir, il faut essayer de voir si on peut changer quelque chose. Elle a bien fait. Mais bon. Mais elle a dit hindu. Parce qu'elle a bousculé les gens. Mais on aussi a ça veut dire quelque part elle a dérangé. C'est déjà un but. C'est une organisation de pouvoir montrer aux gens qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Il faut le faire. Donc papa yambwiye il faut dire byo uvuga ibintu bitagenda neza ukuri guca ngo ni guca muziko ntabwo gushya. Donc niba se bose batavuga ikintu bon. Bon, la preuve c'est quoi? Nous avons Diane yabikoze. C'est pas mauvais. On prend des places, on bazungu uziko kanane n'akantu kakanunu ufite uruvandika. Mais tu dis moi ndabishoboye, pourquoi l'autre? Moi aussi. Njya muri Panama bavuze induru hano me nta muntu uramfunga. Je dis que ça va pas. C'est pas normal. Non, bon. Ibi byose nkora c'est parce que c'était moi j'ai vu que abazungu batabikora. Nabwo ni bon. Muri hari bimu dakora, je vais le faire moi-même avec mes propres moyens. Et puis babonye hari byo babona nkora ka non maintenant on te suit. Ah oui, parce qu'au début bon, je batabishaka avuga ati bon, elle exagère aussi, on en a marre, parle un peu de nous. Je parle, ça fait partie de vous ce que je dis. Abantu bari hano n'abanyu ce sont les citoyens belges. Donc, ça vous avez oublié une partie de vous. Donc, c'est ça. Kuri terrain au Rwanda, vraiment, c'est magnifique, c'est très bien. Il faut le faire aussi. Si aussi, il faut aussi, ça ne va pas. Non, on te frappe, non, tu dis non, on ne frappe pas 2 fois. Tu dis c'est comme ça, il faut essayer de complexe. Bon, je sais ce que je fais. Je vois que je vais essayer de faire que je vais rectifier le tir. Mais quand même, il a baissé. Pour celui qui n'a pas essayé, vraiment, pour moi, je ne marche pas avec ces gens-là. J'essaye, je vais voir ce que ça va donner.
mugende mu bikore n'abambwira Denis uzatubwirire bari non parlez-y vous-même parle mubigerageze bon baguhane donc faut avancer et puis ça va être des exemples babonye ko ibyo bintu iyo bigenze bitya il faut donner des statistiques avuga ati bon iyo umuntu agiye mu Rwanda akavuga biriya arafungwa ok bikaba birazwi uwo muntu ubwo bikaba biramenyekana ko u Rwanda ruteye mais si on n'a rien fait ntabwo twabimenye ko mu Rwanda hameze et est allé prendre la température maintenant on connaît la température ariko na Diane nawe nuko Diane nawe c'est la même chose la température ce sont des exemples concrets c'est réel c'est pas de la fiction ni bose umuntu abonye bari abadamu babiri hari undi wakongera kubigerageza bien sûr ntabwo aho niho habirabura bapfira rero uyu ni umushimiste uyu mu physicien ufata ikintu ukakigerageza tu test n'umuti ukagerageza bikanga deuxième essai troisième essai quatrième essai jusqu'à ce que ubona ko vraiment iyo cyo kintu bashaka kugeraho cyane gishoboka umuti wa sida barawugerageje jusqu'à maintenant on y arrive mais il y a eu beaucoup de gens qui sont morts abagize bate bakanywa bagapfa bakagira bate finalement mais on continue ça permet de comprendre comment qu'est-ce qui n'a pas allé qu'est-ce qui fait que byagenze bite on avance ce sont des éléments très importants baba de kwitera ko bimeze parce que sans eux on ne saurait pas aujourd'hui navuga parce que ça me permet de savoir qu'est-ce qui se passe là. Donc ce sont il faut na muntu ukora recherche adakora des essais. Elle a essayé, on a compris. Maintenant, la petite Diane, elle a essayé. Maintenant, sauf les gens faibles, mais comment est-ce qu'un peuple peut être comme ça? Moi, au Sénégal, les jeunes, il y en a marre. Ça s'appelle il y en a marre. Non, qu'on le dise. Si on ne le dit pas, on ne saura pas. Umugabo wakomeze gutya ngo birazibwira mais non bivuge que ça va pas abimenye que tu es malade que tu ne sais pas le faire que tu ariko vuga ngo birase nabona ko ndwaye mais ne peut pas être dans ton corps vuga ko babara vuga ati repose-toi aba umugabo wanjye arankoresha cyane non ntabwo yarabizi ko dis-le vuga ati non aujourd'hui je ne fais rien je reste au lit uvuga ngo wibeshya vuga ati c'est parce que j'ai pas envie j'ai pas envie c'est Denise urabona nko mu Rwanda imyaka ibaye myinshi cyane uvuga ubucakara nawo uvuga ubucakara ibaye myinshi cyane urabona kuko nyuma ya Diane na Ingabire n'abandi bapfa benshi urabona kuko sinzi niba hari undi uzongera gutinyuka kujya guhangara Perezida Kagame none se umuntu uri convaincu de ce qu'il fait niba ushaka kujya ahantu ngo bagushyire muri parlement baguhe amazi yo kunywa baguteteshe baguhe imodoka si c'est ça ton but ça aussi c'est possible ushobora kujya ukabikora même ushaka gukora ibindi nabyo à tes risques et périls mais il faut essayer tu peux pas avoir et l'argent du beurre et le beurre. Si tu as de l'argent, tu vas acheter du beurre. Le beurre, tu le laisses dans le magasin, tu ramènes avec le beurre. Tu ne peux pas garder l'argent et garder le beurre. Tu ne peux pas. Tu ne peux pas être au four et au moulin. Donc, vas-y, fais-le. Ne pas fait. Tu vas voir, investissement, non, mais non, tu ne risques rien à rien. Il faut là. Et puis après, il y a des gens qui comprennent, il y a des idiots. Il y a ceux qui il y a des tu peux pas te mettre à leur place, ça c'est leur problème. Ça c'est son problème. Mais c'est comme ça. Ni défi je vois pas que Kagame, je ne vois pas pourquoi je ne sais pas nuko ategeka abantu bameze kuri ategeka abanyarwanda vraiment il est tombé sur un gros morceau de gâteau. Abanyarwanda ce sont des vaches bagira ubwoba bakuri ibintu baramuhakirizwa franchement quand il est arrivé ntabwo yarazi ko birazasanga sanze ibintu abantu binjiji abantu bamukomera amashyi ntagatari basabye amubwira buriya nabo mwice c'était pas ça ifite gahunda ye rero ukunze kuvuga ibintu mu rwenya hari byinshi wavuze kuri Rwanda Day wavuze kuri ndi umunyarwanda wavuze ariko cyane wavuze kuri Bikete wabitekereje uti Bikete gira ikivugaho
ibiketse mubona rero yitwa Purukeriya, ihene yitwa Bikete. Iki ni inzu ye yasenyutse mu ntambara. Donc afite ubu ni ubuzima bwa nyuma y'intambara uko byaba bimeze, solo icyo bambwiraga nuko nanjye nabikurikiranye nyuma ya 94 nyuma ya 94 mu Rwanda. Voilà. Iyi nayikoze muri 2010, isohoka muri 2014. Donc nanjye naragiye mu Rwanda mbona ibintu, donc mbona ari uko bimeze, ndavuga nti reka mbiganireho. None bari bazanye n'ibintu by'ubwiyunge babitangiye, et puis tuza kubigana na Christophe Matata yarakiriho. Ndavuga nti ndashaka gukora akantu k'akadeve k'agakino uzamfasha incurangire. Tujya muri studio turabikora byose, karasohoka. Donc akakitwa umugore nk'abandi. Isomo ririhe washaka kugeza kuri uwo mugore nk'abandi? Umugore nk'abandi ni umugore nk'abandi, kuko nari maze kubona ukuntu ibintu bimeze. Abantu bambwiye ukuntu nyuma y'intambara byari bimeze. Donc uyu mugore afite nerekanye la réalité. Nimagine umugore uko nari mbabona, umunyarwandakazi w'umututsikazi wari ufite umugabo w'umuhutu. Umugabo we mu izina ryitwa Gerevazi, uyu nguyu mwita Nyirandikubwimana Purukeriya. Donc titre yitwa umugore nk'abandi, ko ni umugore nk'abandi. Donc abantu bose bahuje ibibazo afite, ntabwo batandukanye n'ibintu byoroshye. Noneho abantu bakambwira bati abantu tugera abantu bavuye Uganda, abavuye Burundi, abavuye muri Congo, bazana ibintu, bazana amazina, bazana kwita abavuye basanze mu Rwanda bita basopekiya, bavuye haza abantu bavuye muri za mu Banyamurenge, je pense, ibintu nk'ibyo baza bavuga bazanye by'amadini cyane ahinda. Icyo gihe haza kuhabonekamo abanyarwanda bari barahunze bari mu Burayi, batangiye kujya bagira nk'uturimo bakora, Western Union ikora cyane, abantu batunzwe nabo hanze n'abana bagiye baturuka hanze. Byose ngerageza kubishyira hamwe kugira ngo mvanemo ikintu kimeze nko kwibutsa abantu reality ukuntu bimeze. Noneho nari nagiye mu Rwanda mbona ukuntu hasa, mbona ukuntu nk'Inyarutarama hasa neza. Donc ndavuga nti bon, kandi bavuze bati turi mu programme 2020 n'ibintu bitangaza bizaba byarabaye. Bon ndavuga nti nizeye ko na Shyorongi hazaba hasa na Nyarutarama. Et puis ngenda nzamura nerekana ukuntu umukecuru, nkurikiza ukuntu abantu ko jenoside yabaye, hari abantu bapfuye muri iyo teatre. Wumva ko bica umuntu, bica Gatabazi, bamara kwica Gatabazi bamwicara n'umushoferi we. None rero Purukeriya ni umugore w'umushoferi wa Gatabazi. Shaka kwerekana ko kera abantu barongoranaga nta kibazo. Donc abahutu bari batunze, bari bagezweho icyo gihe. Umututsikazi bagomba kugira umugabo w'umuhutu, byari ibintu bimeze nk'ibintu byiza cyane by'ishema. Donc abahutu barongoye abatutsikazi vraiment benshi cyane. Abatutsikazi umututsikazi mwiza akabaza ko azaba umugabo w'umuhutu umukomeye, akaba ibintu ari ibintu tout à fait naturel. Umukobwa mwiza w'umututsikazi agomba kubona umutu mukire ufite amafaranga bikagenda neza. Noneho rero il y avait pas de problème. Noneho rero ikintu cyantangaje nuko naje kumenya ko nabonaga badasa kuvuga nk'umuntu wapfuye mu gihe cya Gatabazi batamukize muri jenoside. Ntabwo Purukeriya yabaye umupfakazi wa jenoside, donc ntabwo yafashijwe. Ko byabaye nk'ibintu abapfakazi bazize jenoside byatanye muri 1994, ariko abazize politike nanone mbere y'ibyo byose Purukeriya ntabwo yagiyemo ngo ahabwe imfashanyo nk'abandi bakecuru. Noneho ngenda nigana rero ukuntu Purukeriya afite abana n'umututsikazi, ariko afite abana babyaye n'umuhutu, ubona n'abahutu. Donc selon le régime yo mu Rwanda bakurikiza ubwoko bwa se.
donc niba rero abana bo kandi abana be mu ntambara noneho mu ntambara ibaye barabica donc Pulcher asigara wenyine. Donc ku mugabo yapfuye mbere y'intambara ariko abana bapfa mu ntambara, donc iyo kategori ntigeze ibaho ngo bavuge bati cette femme aussi noneho akaba umugore w'igipinga parce que umugabo yari umuhutu, mais akaba mama w'abana be bapfuye yibyariye mu nda ko ari abana b'abahutu nabo bakaba bafite barabiciye ko bafite nyina w'umututsikazi parce que le papa n'était plus là pour peut-être les protéger nyuma mu ntambara. Donc Pulcher il s'est retrouvé avec ses enfants ko umugabo yapfuye ari umuhutu kandi abana b'abahutu nabo ariko babishe ko nyina n'umututsikazi, mais Pulcher yahishwe n'umuturanyi umugabo w'umukiga. Donc hano yamuhishe nyuma rero y'intambara umukiga umuhutu washishe Pulcher. None intambara irangiye Pulcher akagerageza kujya kumuvuganira avuga ati uriya muhutu yarangije bati yakavuna umuheto se ko yagucije ntiyakorera ku kibuno. Donc ce n'est jamais bon, icyo umuhutu yakora cyose muri iki gihe ça pourra jamais être bien. None nkavuga nti Pulcher elle est vraiment entre ari hagati, ntagira uwaririra en fait, ntashobora kurira abahutu ntashobora kurira abatutsi baje ntacyo amumariye. Donc elle est là, icyo kizu cye mubona hariya cyaramenetse ntamufashe kugira bon. Nza kwerekana ukuntu nyuma baje kwerekana ko hari ikintu cyo kuvuga ngo mbese nk'umuntu waba ahabwa bazanye ibintu byo gutanga ihene, amahene imbere y'inka batanze ibintu by'amahene, donc pour un peu akantu k'itungo. Noneho ngiye nza kubikinisha mvuga ko ari nko mu Burayi iyo umuntu afite akanyamaswa ni akantu c'est son compagnon bakabana nako mu nzu. Noneho nkavuga ko Pulcher yari akanyoni yari akabwa akaba akacuti ke cyane bagasohokana kakaganiriza akavugisha. Mais bon Pulcher ko yataye umutwe ko ibibazo byose yagize, finalement ihene yatangiye kujya yiganiriza akajya yibwira ibintu akumva ari donc son compagnon. Donc et puis évidemment c'est la réalité hano mu Burayi, c'est comme ça, c'est la réalité aussi mu bazungu bakoze les Anglais abongereza bakoze akazi kenshi nyuma y'intambara bashaka gufasha u Rwanda ba psychologue bakavuga ati abanyarwanda rero ngo bose barwaye umutwe bakeneye ihene. Donc kuko umuzungu yafite kabazo bamubwira bati bon ari un peu triste afite akabazo tumushakira un petit animal voilà. Donc mu Rwanda rero bumva n'abafite iyo hene bati bamuhaye ihene, mais Pulcher nawe ayifata nkaho bamuhaye inshuti ye ariko ubundi bayitanze nk'imfashanyo. Bon donc bikivanga byose mu mutwe. Donc c'est une partie et puis bon haza kuza rero noneho abantu bavuye mu banyamurenge ibintu bivuye muri Congo de l'Est basenga cyane, ababyeyi bacu bose baba mu bakristo bajya mu evangeliste barasenga barasakuza bavuga ibintu. None nanjye rero ko najyaga mbumva navuga nti bakavuga ibintu bagasaba amapeteroli bagasaba ibintu bagasaba amatara bagasaba imodoka bagasaba, donc bazanye ibintu rwose bimwe utari wumva bajya mu kiliziya dans le christianisme le catholicisme classique ntawe ujya mu kiliziya ngo mana turagusaba amabati. Ntabwo nigeze mbona padiri abivuga, ariko abantu bapfuye hariya bavuga ati mana duha amafaranga duhe inkweto duhe ibitenge duhe rwose amasukari. Ibintu ndavuga ni bose mbivuga niho donc j'ai eu le stress là. Et puis bon Kagame mine de rien c'est un chef d'état. Ndavuga ni bon umuntu ari chef d'état muri Afrika bamusaba ibintu byose akavuga ati bon uzaduhe twose igihugu cyacu bashaka guteza imbere 2020 bizameze bitya, ariko ntuzagirwe Shyorongi fopa ku umujyi wa Nyarutarama wonyine akaba ugaragara muri Kigali n'ahandi uzagerageza uhazamure. Donc bityo nyine bon c'était vraiment l'acte ubuzima bwari bumeze. Ce qui est étonnant nuko uyu munsi bisa nkaho bikimeze bityo. Kandi hari mu mwaka wa 2010. None se nk'ubwo wakurikiye isomo ushaka gutanga n'irihe? Kuko harimo
cyane cyane hari uwerekana Pulcheria wari wararongowe n'umuhutu akasigara aho n'umuhutu washatse nyuma kujya kumufasha bati wowe ntabwo byemerera ntabwo ugomba kumukora ku kibuno. Oui, c'est ça, parce que je suppose qu'abantu bakunda kwiteranya ibintu, donc on bibagiwe ko ibintu byari bimeze muri icyo gihe. J'étais pas là, mais je peux ndashobora kubyimaginer parce qu'on peut faire un film là-dessus. On peut imaginer ko byari bimeze. Niba umuntu yaguhishe tuvuge uri umugore n'umugabo, c'est possible ko mushaka kuryamana. Je ne sais pas, ariko birashoboka ko ntabwo ari ubaye umwanzi wawe imba ashaka kugufasha kugira uwawe bon. Nahano birahaba donc hari ikindi kintu ariko namaze kubona nuko rero akaza kuvuga ati yara muri gacaca hari abashatse kuvuganira abahutu babahishe bati no ça ngomba gufungwa mpaka. Donc ibyo bintu byose kwerekana ko kameme hari ikintu hari abantu batarimo kuvugisha ukuri. Qu'est-ce qu'on veut réellement bashakaga iki finalement ko byabaye bagize bagira umuhutu mbese wafashije umuntu akamukiza akabona baramufunze bati on ne reconnaît même pas ce que tu as fait. Uwo muhutu yumva ameze ati ashaka kubyimagina nkishyira mu kigwi cye nkavuga nti je pense que c'est pas agréable. Uwo muntu butahase hageze cyongera ko yakongera gufasha umuntu donc ni ikintu bita l'ingratitude n'ubucakara. Donc niba babona agomba kumushimira ariko nimushimira abana batabishimye ntago ndavuga ko nanjye mwanga. Donc haba ikintu cyo destabiliser toute la société, abantu bakabemera ibyo batemeraga bavuga ibyo batagomba kuvuga bavuga bati bon turemera kaje donc bakavuga ati c'est la loi du plus fort turagiyeyo bigana ntago tukiri abantu et pourtant baza kukuvugisha akubwira ati abantu bavuye hanze bagatsirwa n'Imana. Kuki se mutabivuga montrer que babibwire ndetse je ne sais pas, il y a une façon de le montrer. Iyo abantu bashobora kwishyira hamwe bakajya bakundana bakora ibintu byiza hamwe uko bavuga ngo nitubikora baradukeka noneho bagatuma noneho bavuga bati on a fissuré la structure sociale y'Abanyarwanda kubera ko bagira ubwoba ngo nituvugana bari babona ko turimo tutabishimiye abana ko tutabakiriye. Donc ibintu nk'ibyo en fait ce sont compliqués la vie. Donc il y a plus cyane icyo ashaka kuvuga cyane noneho petit à petit uko ngenda mbona ibintu biba mu Rwanda nkajya mbivuga nkabakana ko atari bivuga nkabona ko c'est une autre personne qui est imaginaire donc umuntu wanje utwa Pulcheria qui voit tout, qui dit tout, qui n'a pas peur. Peut-être tu veux du sazi qui vous dit cyabonye parce que en fait mu Rwanda pour arriver à faire akuvuga icyo utekereza faut ufite degré gusazi kuko iyo udafite umeze gutyo bavuga ngo nta soni bavuga wakanyagwa barakwica. Donc il faut que umuntu wayirwanya mwihare. Donc umuntu namwimagine yabona ni Pulcheria, c'est pas moi ni Pulcheria bivuga mais elle a tout vu, elle a tout dit. Donc ni wacu rabasazi burya bavuga ukuri kuri buri gihe bakavuga ati baravuga ariko yarasazo yari nazemo. Donc abakaba babizi bakabita abasazi mais akenshi avuga ibintu bandi batinye kuvuga. Donc et puis Pulcheria des fois elle est comme ça. nawe mva uri Pulcheria. Oui, je lui donne la place en moi. Mu mwanya kugira ngo we yidagadura avuge. Oui, nkamuha puis elle m'inspire beaucoup. Nkamubwira ngo mukibo umugore parce que tout ibintu byose umuntu afite ibintu byo gushaka gufasha gusetsa abantu cyangwa se ku ahera kuri réalité noneho akabigira ku buryo abantu babyumva d'une manière assez modérée ntibabe kuko ari abantu bakeneye kumva ibintu ariko mu buryo bwinshi. Na hano urabona ushaka gukora guseka abapoliticiens ugaseka ibintu byose ariko bavuga ubiseka sans être opposant ariko burya nta mwopoza urenze abangaba bari mu dans le rire. Ils sont les premiers abakoresha urwenya. C'est ça. Hari n'ikindi gihe rero mu Rwanda ndumva hari igihe perezida w'igihugu yavuze ati abana bagiye basaba imbabazi z'ibyaha ababyeyi babo bakoze. Icyo gihe naho hari icyo wabivuzeho mu rwenya.
Alors j'étais vraiment très sincère. Là, vous allez, bon, c'était en 2014, je pense. 13 ou 14. 13. Je me souviens, nabyumvise ndi no kwa muganga ndwaje umwana ndavuga ariko bishoboka bite ko abantu barimo bapfa ubusa umuntu asaba imbabazi tu peux pas m'obliger à demander pardon niba noneho bakora ibyaha ari babiri donc umwe n'umugabo n'umugore bakufitanye ibibazo il faut kubaza exactement qu'est-ce qui se passe ni bombi bahagati yabo donc iyo basabanye imbabazi bombi rero tout se passe bien nese ko umuntu wisha abantu tuvuge n'undi arabica kuki umwe yasembaze n'undi ntazisabe donc c'était dans ce sens ko umuntu wese wakoze nabi asaba imbabazi mugenzi we donc umuntu rero basamba imbabazi si on entre là-dedans wasaba imbabazi nawe nasaba imbabazi parce que nawe yaje mu Rwanda avec des feux d'artifice. C'était pas des flocons de neige yateraga abantu baseka, c'était des bombes. Donc rero avuga ati je m'excuse ndabasaba imbabazi, j'avais un but à atteindre mais il a fallu bien qu'on niche abantu. On prend ou on prend pas, mais on demande pardon. Ça c'est une façon. Bibaho c'est normal. Ntabwo wabwira umuntu wari usaba imbabazi kandi mwari babiri mukosanya mukosanyizanya. Donc il faut que bombi umuntu afite abana babiri yabyaye bakarwana wakakubita undi icupa aravuga ati niwe wambanje. Si tu es une maman cyangwa papa aravuga ati byagenze bitero yambwiye agira gutya noneho ntwarira bombo yanjye ayitwaye noneho mfate ikirahure kimukubita. Bon voilà. Urumva ko niwe wamubanje peut-être proportionnellement ou disproportionnellement umwe yamubabaje kurusha undi ariko n'undi yamubabaje asafaso ibombo yayitonagaho. Ntabwo rero ashaka gura umuntu ngo we ntushaka kuko bakwambuye isaha kuri burire nko bakwambuye bambuye GSM. C'est la même chose, il tenait. Donc ntabwo faut kumenya ko umubabaro wawe ni kimwe n'uwundi. Si tu demandes pardon ni kimwe n'andi wasaba pardon, c'est possible. En fait, il n'a qu'un geste vraiment très agréable quand ça coûte rien. Et puis bon, il y a n'abantu bagira uburyarya usaba imbabazi buri munsi akubita akasaba imbabazi akongera akubita akasaba imbabazi bavuga ati bo ariko bikaba processus kabazi ko yabikoze bigera bitya bimara kabiri akongera donc ariko on est des humains turi abantu faut gusabana imbabazi ça c'est sûr et certain ntabwo bavuga ngo ntibishoboka. Donc nabyo navuze c'est parce que c'était navuze non tuvuge ko twize gatigisi bo bakavuga ngo unasabira abandi imbabazi nawe noneho Kagame bikamusaba imbabazi abahutu n'umututsi kazi ndamusaba imbabazi n'umututsi mwene wacu okay ndabifata gutyo none puisque yavuze ko ari abahutu hariho n'abatutsi donc abahutu bakoze ibyo abana babo bakabameze batyo n'abene wabo nanjye rende mwene wabo ndamusaba imbabazi musaba muhe imbabazi ngiye nanjye ubwanjye ndazisabye mu izina rya mungabo puisque bica abantu mu izina ry'abandi donc moi non je fais du bien au nom des autres. On ne peut pas faire que du mal au nom des autres. On peut aussi faire du bien. Non, c'est une base de l'éthique. C'est une base de l'éthique. Ou bien, ça c'est son problème. J'ai problème et je suis propre. Parce que je me suis dit, j'ai demandé pardon. C'est pas moi, c'est quoi te dire, mais quand même, je suis compatissante. C'est tout à fait normal. Ça fait plaisir. Ça me fait plaisir, je m'excuse, ça me fait du bien. Je demande pardon, je suis sûr que ça fait du bien quelque part. Ubwo se muri ibyo isomo cyangwa se ubutumwa ashaka guha abanyarwanda bw'arubu ubutumwa ashaka guha abanyarwanda kigiye kugira ngo banze nagira ngo batuze bamenye ko kumva ko babishimiye ko bagiye ku abantu basaba imbabazi bakumva ko on est grand, on nous demande pardon. Et vous, demandez pardon. C'est comme ça on fait table rase de quoi les novicia. C'est tout à cette ni bien dire que ça dirait conscience et ay kangure avuga ati bon. C'est bon. Denise yonyine twari tukivuga isomo rya Pulkeria kuko Pulkeria muri uwo mukino hari naho banze no kumwifashanya.
ni bubi kuko nyine nkurikiza ibyo bambwiraga ko badaha abantu bose imfashanyo bayiha abanyabo donc bityo rero ko ataraba afite umugabo utarapfuye muri jenoside ntabwo ari umupfakazi wa jenoside donc ntabwo afite turakwiye imfashanyo donc n'ibyo byose byerekana ko donc les incohérences kandi rero n'ibyo by'ubucakara nyine iyo abantu baza kuvugishwa bati nanjye ndiwe ndababaye donnez-moi ce qu'on me doit ariko ngo nese ko aribo bangwarubura n'umuhamba kwisa agomba kubahamba bagomba kubahamba ntabwo babahamba umuntu agomba kubaho ntibamuhamba bone ibyo ni ibintu byinshi cyane biracyadukurikirana ariko Denise urakomeje kuvuga jenoside wowe kutagerekaho ako kanya ku jenoside yakorewe abatutsi ku byerekeye uravuga uti buriya umugabo we ntabwo yazize jenoside ariko ubundi ubu mu Rwanda iyo uvuze jenoside byaranaturwa mu kwita uvuga jenoside yakorewe abatutsi iyo utabikoze bakwita ufite ingengabitekerezo ya jenoside njye ntawe ushaka kujya ku abatutsi barabishe ça c'est vrai iryo jambo ni terme jenoside yakorewe abatutsi et puis quoi dukuyemo iki turajya kubyiganira amagambo y'igifaransa mu kinyarwanda se ni ibiki ni jenoside ça c'est vrai nimba bivuga ko bisha abantu kubera ubwoko bwabo c'est vrai hanyuma se byo barimo babica abandi ubwoko bwabo nabyo turabyita iki nabyo ni ibintu byo kwiga ça c'est à voir ntabwo simbirwanya mais je ne joue pas avec ça c'est n'amagambo non les faits sont là lui mousse des faits sont là Kagame yavugira ati les faits sont têtus na burya bwaryari donc ariko ababika bisobanura iki nuko ibintu ntushobora guhisha amateka biragaruka icyabaye kiragaruka ntushobora kuvuga ngo ntacyo ukiba maherezo bajya kuvuga ati ntibagufashe akari kubona ufite imodoka nyinshi aho zavuye ntabagufashe wiba ariko bavuga ati ariko uriya muntu ko adakora kandi nta muntu ntamwe namuhaye ibintu yabivanye kandi hari banki baretse ko twize ko muri cya gihe bigeze kumena banki nabona none yabarimo donc les faits sont têtus na murya bwari ari ikintu kigutanga imbere kuri ntabwo guhera les faits sont têtus c'est ça nicyo bivuga kuri ntabwo guhera hari n'ikindi gihe wigeze kuvuga cyane ku bintu bijya biba iyo perezida w'igihugu yahagurutse yagiye mu mahanga ugasanga abanyarwanda bafashe ubwoko hari bwitwa diaspora cyangwa intore bakoze icyo bita Rwanda Day nabwo yigeze kugira icyo bivugaho n'abandi ndayikurikira muri televiziyo ndayikurikira mu makuru kuri internet tusa naratangaye kubona umuntu w'umutegetsi aza kuvura n'abanyarwanda ngo nk'uko ubundi bigenda iyo umuntu aje kuvura n'abantu abagererwa be cyangwa se abana b'igihugu cye bakamubwira ibibazo uko bimeze cyangwa se bakamubwira ibyiza ariko umuntu agiye kujya imbere y'umuntu amubwira ibintu adashobora gusubiza akamugira nk'aho ari imana baramubwira ibintu bitamureba bitagomba no kumureba afite ashaka kwerekana ko abantu bajya muri Rwanda Day batazi impamvu bagiyeyo none aragiye kumubwira ati nyakubahwa imisanira yangira bari kazi wagiye wanjye n'ibintu bavuga muri Rwanda Day babwiye mu chef d'etat umutegetsi ibyo ni ibintu ibyo mbese ntavuga ariko no kwisanga se ku muntu nanjye ubwanjye hari ibintu umuntu abo dukorana badashaka kumbwira ntabwo umuntu w'umuchef d'etat akamubwira ngo uragira c'est pas lui afite abakozi bagomba kubikora nyuma kuba byakozwe neza baramuvangira nawe ubwe il entre dans le jeu rero yamubwiye ko rero mvuge ko afite umugabo nkubita niho kumbwira ngo aho ngiro ukize byose impossible hari ibintu adashobora gukora kujya kumubwira ibintu bidafashije ataye umwanya we kame hari igihe njya mugarukira nkavuga nti yaraguwe kuyobora abantu bameze kuriya araje afashe umuhanda aje kureba ibibazo by'abanyarwanda aho bamuretse ngo babandi bari inyuma y'inzu bamuvuga ati dufite ibibazo turashaka gutaha ngo abahe umwanya bakamubuza kumubona
je suis sûr ko ya muntu avuga ati nje mu Burayi naha niyo bazi ko aje guhura n'abanyarwanda baje ko aje kuba n'abanyarwanda ngo arangize ibibazo by'abanyarwanda bari hano babazi ko ariko bafite izo ntore ziza kubwira ko kandi umuntu uhakwa niwe wicira shebuja umuhakwa yicira shebuja ndibuka mbabwiye exemple tout à fait réel nari ntuye Butare noneho nzakubwira umukozi yuko umugabo adakunda abantu baza kumukangura après-midi arya kora sieste noneho ntavuze ko uko bimeze umuboyi rero ko yakora imbere umuzamu simbyibuka kubera ko agomba guhakirizwa cyane kumva ngo donc ira double de zèle abantu baje bakorana nawe baje après-midi baje kubwira by'akazi bari baje saa 10 yamubwiye ko batagomba kuza 14h ati hano nta muntu yinjira ati chef yavuze ko nta muntu uza ati nta muntu uza ati birabujijwe abaryamye enfin tu te rends compte qu'on va que docteur aryamye saa 10 c'est un homme capable umuntu utari compétent ariko ubwo baravuga ati ngewe nyine patron rampemba navuze ko nyine nta muntu uzojya kwinjira hano ntabwo aribyo twavuze ahubwo nisuku twavuze bavuze ko iyo aryamye namukangura saa 8 ariko nyuma y'amasaha 8 abantu bagomba gukomeza kuza ariko baravuga ati kuri umutekano bigende neza bati bari abantu b'Uruseri batamwegera mais non nibaje asanga normalement ariko kubera gwakirizwa nayo nase nabamara kubakunda wenda natwe azatwanga noneho barabyiganira gasahane kangana gariki ahubwo nafatikanye y'umuso akafata icyuma cy'iburyo turahagara turarisha intoki se donc ibyo bintu n'ubusambo uriya mugabo afite abantu bamukorera correct cyagenda neza jamais ma main au feu afite abantu bamukorera ndambivuga ko bose bakusunika kadi basunika kadi muri supermarché nta numwe abagati umuntu ujya kuri tele kwibariza abaturage ati kuki bakwimye ibi ati hagamagamo ati yewe sha urugumesi kwitaye muhaye ati nyine na sati nagize ngo ibintu donc kandi none umugabo uje mu gikoni abakozi babeshya ko bavuze inyama urashaka kuvuga iki bivuga ko umugabo hari ahantu atagera nyir'urugo ntago ajya mu gikoni ko ageze mu gikoni nabwo agera cyo umugore akavuga ati ababoye bati baturaje mu gikoni bakatangira bakavuga ati inyama twatetse inyama ziri mu safuriya bati banza ari monsieur waziriye kuko nageze mu gikoni fana kuko hari ahantu atagera hano natagira ko uhageze abo hasi barabiprofita akavuga ati ubwo yahize none to umuntu ni gitangaza umugererwa ni ikintu très dangereux abantu bahakirizwa n'abantu bicyane rero uriya mugabo ukoresha abantu bamuhati yavuze ibintu yabaje ibintu bakakoma amashyi ntago ndamuntu utarutokereje ahubwo ati ndakubazanya kubaho kata mumureke avuge bazamugaye n'ibikunda bikunde tuzaryaho n'ibyanga bafite uriya muntu nta mukozi afite na hano ufite abakozi babi hano tuyatugiriye tumara 365 jours nta gouvernement ihari tout fonctionne abakozi bagahembwa ariko mu Rwanda agize akamara nk'icyumweru adahari byose byatugera donc c'est extraordinaire nta n'umuri responsable ariko niko bari yaramenyereje urugo rwe mais non no guhimana umunyarwanda arahima nagira ngo arahimana kandi niwe yihima donc niko bameza abanyarwanda bafite iyo ngeso bakamara kumukorera biriya nyuma bakamukora nk'ibya mugabe yava bagakoma amashyi bagaceza kandi banyuma bajyana muri za grand bar bakamerana neza bati yavuyeho ngo yewe we cyago kiragiye kandi yariho ntabwo ari cyago donc ibinyamvuga rero mvuga abantu be mu Rwanda nkabwani bagiye gutora nabivuze muri audio umunsi wo gutora j'avais des rendez-vous ici abantu barambwa ati nawe turi buze donc nubonye bataje vers 17h 19h uravuga amatora ya hano cyangwa yabere hano muri ambassade yo gutora president wa Republika oui twatwenye rendez-vous n'abantu bamwe bari bagiye mu matora ndaza muri kuri rendez-vous ndabategereza hano mu kazi nkora nese bite ko ngiye ndagiye nagiye gutora cyacyagura pardon tora cyacyagura ugize ukisi cyago
kuki saba mutoya kuzi ko ari icyago ngo reka nta mutoya ntabwo niyo nta mutora yatorwa donc araza hano kuko afite ibintu avugisha inzara yuko yahunze afite utuntu ashaka tumugezaho muri leta za hano ayarangiza ati mvuye no gutora yanyangira imbere ati mvuye gutora jese moi qu'est-ce que j'ai à voir nkuriye n'amatora ya president giye gisinya gutora ntabwo ndumfite nationalité y'abanyarwanda narayiretse mfite y'ababirigi donc ariko ntabwo navuga uvuye gutora utabishaka donc umuntu nambwene rero ntacyo twongera kuvuga on arrête là les dossiers twakoranaga c'est fini kubera iki kubera ko ututse uvuye gutora nicyo dupfuye nta kindi tu ne reviens plus ntabyo tujye gukora kuko ntabwo uri sincere donc tujye dukora dutyo rero bizatuma abantu bajya bakanguka uwo muntu nazagaruka hano c'est fini azavuga iki azavuga ngo Denise nagize niwe mugome niwe umuntu avuye i Kigali ati ngiye kugenda sha tuntu tw'utwodiyo twawe ndahandi usibye hanyuma ntabimenya ariko n'inzu zanyu mpe twinshi qu'est-ce que ça veut dire quoi utwo tunongwe ni utwodiyo telefone se wayisize hano cyangwa y'imene je n'ai rien à foutre ibyo bintu ufite ubwoba bw'iki qu'est-ce que audio zanyu zihuriye he na Kagame zihuriye n'ibiki byose ibyo ni ibiki ton problème ni yawe mes problèmes ni zanjye wivanga urimo uracamakazwa umbwira ibiki gusubiza ubuzi biki muri audio zanyu se ubivuze nuko Kagame mututse se bwo ntacyo bitwaye mututse muri telefone muri purukera mututse bitwaye iki est-ce que c'est ça ngo ntawe ujya mu Rwanda ngo telefone ngo ugiye kubizimya ngo utabona ngo ko quand même ibyo bintu by'ubuhakwa byo guhakirizwa ni ibintu bibarwaje byabateye uburwayi bubi cyane gutuma nahanga ntacyo bazageraho ariko icyo gihe cya Rwanda Day ndibuka ubwo president Hirukino nanjye kigiye nashatse kujyayo ariko ntabwo byanyoroheye nyuma nza kubona umuntu wenda hari bemeye ko hakwa aravuga ati ubu ngubu ni tante wanjye mu mureke yinjije ariko icyo gihe president sa hari hanze abantu benshi bavuga bati yimba hagarara kanya gato natwe tukamubwira ibibazo dufite tukamubwira ko ushaka kujya mu Rwanda ariko icyo gihe ntabwo niba ari bo bishatse niba ari izo nzego z'ubuyobozi zimuyobora yahise agenda yewe ndibuka ko no kwinjira mu cyumba yinjiriye mu gikari rwose ku buryo ntabwo yanyuze mu muryango yaje aturutse inyuma muri rido yazamukiye nari impane naramubonye none avugana ariko se buriya we ntiyabibonye kuki atagira nk'umunsi umwe cyangwa se wenda ngo abwira nk'abo bambasaderi be ntibuvuga ko abamufasha aribo badakora abwira ati noneho mwebwe mushaka ukuntu mwazabura n'abariya abantu nibura tumenye kuko nibyo batekereza ku buryo rero numva ikosa ntabwo ryaba riri ku mukozi gusa n'utunganya urugo nabo bafitemo ikosa oya nuko urabona iyo uri umukozi nyine yuko si abakozi gusa bafite ikosa ariko na nyir'urugo muri byo turi kuvugana Kagame bafite uruhare kuko iyo igihe yazaga yabonye abantu yaranavuze ati dore bariya bari mu rubura igihe hari neje nkingi n'abari abantu bari mu rubura ariko ntabwo yigeze ashaka yuko cyangwa se wenda yatumye abakozi be ntibajya kubona n'abo bantu bari baje kumureba njye mubwira ko umukozi ni umuntu abakozi hari ubwoko bwinshi bw'abakozi hano umukozi nko muri tuve mu bitaro umukozi agomba kugira initiative kuko bafite za gahunda ni gahunda yo gukora ibi n'ibi mu rwego bakamukora ibi n'ibi porogaramu iri hariya mu rugo ni kimwe niba rero mu rugo hafite gahunda yo ngo bon madame yagiye kujya ku kazi akavuga ati wowe ndakwizeye wa mukozi we ibintu biri hariya muri magaze hari ibyo twahashye ujye uteka wombwire rwose ibyo ukeneye rwose umenye urugo okay hakaba n'undi rero uvuga ufite nyirabuja ugira ati ngwino ngiye kujya ku kazi sohora ibyo ukeneye hanyuma nkinge okay arabisohora sohora inyama sohora ibirayi narangiza nyirabuja kinge umunsi byashize amubwira ko atarabizi nyirabuja avuga ko asanga nta bihara se bite ko ntacyo atonese ko ntabyo mwasize amuhima aza kumwereka ko afite accès kuri urwo rufunguzo rw'iyo magazine amuhaye plein pouvoir yamuhaye imbaraga yamweretse confiance ntakavuga ati noneho
ku buryo nawe abinyangamugi akavuga ati akora nayo mbate ko ndabona nafashe ibirayi birarangiye ndabivuga hakiri kare bubatse ko none se ko musora muri mufungura nyine ntabwo nazimbizi ibyo biba muri ako kumba sinyambimenye donc ubwira ko muhima nakaguhima donc harimo jeu byo rero burya mu buzima ushaka gukora ibintu bya entreprise ugakora umuntu mu leader nyawe uradireka tu laisses des fois reka bagakora kaguti mbahaye uburenganzira ariko fa attention guha uburenganzira abantu batabishobora none kuko bashaka gukora ibitangaza avuga ati akabyiraramo rwose agakora ibitifuje kugera gukora na rimwe donc ni ibibazo ko ntabwo twagira à cette hauteur là abakozi babirabura ntubona Afrika imeze kuriya nta mpamvu yo kutumere kuriya ko ni ibintu harimo ubuswa harimo manque de compétence harimo kutizerana harimo kumena ko ejo utazabukiriho nta assurance nta garantie ku buryo no kuvuga ngo reka ncece katabyumva atamenya ko nabyanze byange wenda urashobora uri mufashe kumubwiza ukuri n'umugore mu rugo ni kimwe tahe umugore ngo ajya guha cyubahiro umubwire ko ari ufata decision nawe agira ibyo atekereza bikubwire nawe araguhima none se data we kumba ntabizi simbyo bigana reka simba mbizi yo mafaranga sinze n'ahaturuka tongo facture ntariwe ngo ati none se ko atazaza ibyirihire donc guhimana iryo jambo ntiriho no mu gifaransa guhimana ça n'existe que mu bantu bo muri Afrika kuko iyo utamweretse ko mwubashye ni muri culture umuha cyubahiro akagukorera neza ukamuha ikintu kimeze nka confiance rero nibi kuba umuntu mu butegetsi aje Burayi abaje kureba abaturage be ko nta kintu aje gukora hano utabamweretse se basake bamuri byose ntabwo muzategura icyo muzavugana na president wanyu babikora ariko avuga ni ndi ambassadeur nabo navugana n'abari abantu baravuga bati turimo turashaka uburyo bwo kumwica reka none mwe ko nabo mbanga c'est pas de ça qu'il s'agit barashaka ko abantu baza wenda ariko baramunaniye donc ni ibibazo bigoye cyane ntabwo hari n'ikindi gihe wigeze kugira icyo uvuga kuri gahunda ya leta yigeze gushyiraho n'ubu yacyariho yitwa Ndi Umunyarwanda. Ndi Umunyarwanda je pense que ntayivuzeho navuze kuri bya by'imbaba yo gusaba imbabazi ko Ndi Umunyarwanda je ne sais même pas de quoi il s'agit sinzi byari byo. Ndi Umunyarwanda ni gahunda yagiyeho yo mu rwego rwo gukuraho amoko mu Rwanda nta mututsi nta mutwe kiriho bazana rero gahunda yiswe Ndi Umunyarwanda kugira ngo abantu ibyamoko babishyire iruhande. Simbizi bon jewe se bambwira ko ntari umututsi kuma je m'en contrefiche ce n'est pas une valeur qu'on ndiendesha ariko niba ndiwe j'assume ntabwo babinteye n'umuhutu nawe il assume n'umuhutu il y a pas de problème undi ni umusénégalais undi ni umuwolof undi ni umutukuleur undi ni mandeng où est le problème ntabwo non kudashaka kwivana mitima y'abantu se none se Burundi kubita amadanite babura kwicana ça fait rien dire hano twe turabirije 100% ariko bakemura ibintu byose basanga umwirabura ntabamenya nuko ubwoko bwawe bati on s'en fout il est noir umumétis nawe ni umwirabura donc hari ibintu ashobora kuraho comme ça aho ugomba kuorganiza ku buryo abantu babishyira ku ruhande on assume on est fier de l'être turabirabura on est beau on est noir on est de couleur foncée c'est comme ça Urumututi tu es grand ou tu es petit ou c'est comme ça Urumutu c'est pas important mais ce que je n'aime pas nuko mba ko wumva kintu ntago sinshobora kujya gusona ahantu kunzu mwaramutse ngo nanje ko Ndi Umututsi mwaramutse non ça m'intéresse pas hano ubwirabura bwanjye rigiye mbushyira ku ruhande ariko iyo umuntu aje kugataka alors là ndahaguruka ariko ubundi iyo ngiye mu bintu mva ko ndi umuntu ufite capacité un point c'est tout je fais mes devoirs j'assume mes droits ibyo byose nkabikora ariko vuga ngo kureho ko utari umututsi atari hose bo ariho yabayeho azabaho et puis c'est tout
Il y a pas de problème avec ça. kandi twaze tuvuga bariya abantu bo muri Libya ariko hari n'ibindi buri kuvugwa ku Rwanda yuko rugiye kwakira abantu Israel gutashaka ariko se kuki ariko abirabura nabo n'ibitangaza biriya bintu rwose nabyo je ne suis pas contre niba nabatware il y a un deal harabajya batwara abantu bajyana mu Burayi c'est pas pour ça que babajyana mu kubakoresha ibintu byiza hari les traites des femmes bava muri Europe de l'Est babazana hano bakagira prostituées et les États ils sont derrière ko barabakeneye bakeneye kwidefura kuri izo ndaya kuri iyo prostitution bien organisée bakazana mu Butaliyani bapute ba prostituées barabapfuye bavuye muri Nigeria barabaye parce que barabaze muri circuit ya prostitution donc babizi kuzana c'est pas kuzana iburayi ko c'est ça le meilleur niba bajyana mu Rwanda bakajya kubanza kumva uko ibintu bimeze je ne sais pas nibyo bahunze simba mbizi ibyo bavuye il faut que birabura batangira kumenya ko kuba muri Afrika c'est pas mauvais peut-être que utari iwanyu nul n'est prophète chez lui ushobora kuba warahunze iwanyu kuwagira ahandi wenda bakagira chance niba ko biriya n'abantu bahunga ibintu by'inzara by'ibibazo ushobora gusanga rwose afite indi mentalite nk'uko nabonye Senegal imeze habahuriye no mu Rwanda bafite imico idahuye no mu Rwanda j'ai des projets au Sénégal ariko nta rimwe mfite mu Rwanda pourquoi parce que Sénégal bafite ukuntu bikomporta avec moi ntibaze ukuntu mu Rwanda banyibwa kwikomporta nanjye parce que muri Sénégal ngenda ndi umunyamahanga bafata kuri même titre nk'umuzungu bareba projet nzanye ntibareba aho nturuka mu Rwanda je suis sûr et certain bene wanyu nibo bambere bakubaza bati nari mfite forina ariko abantu bari tuzanye muri za famille baza gufata amavuta y'ubuto utagufasha bene wanyu abantu utaduhereyeho donc ntabwo mbona ukuntu nakomporta ntafite za tous les éléments kuri igihugu ngoma kwikonforma mu bintu byinshi no ko ari aje no conforme à rien ngenda afite projet bayakiriye bavuga bati ni ibikorwa zanyu no hariya rero kujya kuvuga ngaho kanaka yagize cyane yavuze là c'est très lourd pour moi je préfère kubikora hariya peut-être que abantu bavuye muri Israël aho gusubira muri Eritrea peut-être qu'ils seront mieux mu Rwanda c'est possible bazagenda basanga abanyarwanda n'abakozi là abanyarwanda n'abakozi iyo nabonye ibindi bigo abanyarwanda abandi banyamahanga ntabwo ari abakozi nk'abanyarwanda barahinga pe bazi gukora bafite esprit yo gukora hari abandi bihugu by'abanyafrika babanebwe pe narabyibone n'amaso yanjye ntabwo ari abakozi ntabwo ari structuré dufite structure twavukanye organisation twavukanye abanyarwanda bari bavuga ngo n'abazungu kubera ukuntu ari organisé n'abanyarwanda n'abantu très organisé bafite structure familiale sociale ni très organisé bakunda gukora abandi bakunda kwimerera neza bakwimbera hari ibyo nabonye byinshi muri Afrique de l'Ouest muri Afrique no muri za Ghana ntabwo bazi guhinga no muri Centrafrique n'abagiye barahinga bakora ibintu bitangaza muri Congo Brazzaville baragenda bakora ibitangaza abanyakongo bariyo batyo ahubwo ati bazanye za maji batuzi ko bahinga bakabona mu gitaka kaba ibintu bakabirya bagatangara ko ndakeka ko kujyana abantu mu Rwanda bavuye muri Afrika zindi des fois ça pourrait être un peu salutaire bishobora kuba byiza nuko ntazi icyo bajyanye kubakoresha mais bashobora ku Abdoulaye Wade muri Sénégal habaye umutingito muri Haïti je pense haba tremblement de terre aravuga ati welcome home mugaruke iwanyu n'ubundi bavanye hano kera abashaka baza muri Sénégal baraje birabanana ko basanze culture badahuje nabirabura nk'abo ariko bavuye basanga ntaho bahuriye basanga ngo bari muri dans le vaudou abandi sont des musulmans birananirana donc mais il avait ouvert les portes ati muze mais bon kumva rero ko il faut tukabanya des complexes kabona ko ushobora gukena ugakenera muri Afrika ukagerageza kwintegra ukanayimenya hari abantu batazi Afrika ko ari muri Eritrea utazi ko u Rwanda rubaho c'est une façon d'apprendre la géographie je suis pas très contre kumva ko Burayi ariho hantu heza gusa ça me fait mal kuko
on doit faire un retour quand même tukaba n'ikimbabaza nuko ashobora kutabakoresha ibintu byiza ariko ndi n'abajyanye par principe le principe n'est pas mauvais ntabwo ari bibi ntabwo ari bibi kumva wirarira ukavuga uti aho kugira ngo bakubitire hariya ngwino sha ariko bo yabashyira mu gisirikare yabagira ate akabaha iyo posho yabajyana ku rugamba je sais rien mais ibyo byose umuntu akweretse ko atagushaka akakubwira ngo ngwire mwe n'abanyagutwara bana agasuzugura ariko uno mwise rero abwira ngo uzaze twara abantu tudashaka hano c'est vraiment ni nka kuntu ati hari amapubere mujya tubanira ahangaha Ngari gusuzugura ndi ni Israel isuzugura u Rwanda Israel isuzugura birabura ariko yafite yabonye umwirabura kipe comprendre utaza discuter cyangwa se ngo avuga ati undi mwirabura avuga ati simbafata mwabangiye iki tukajya muri mouvement de droits de l'homme akajya muri ibyo ngibyo ndavuga ati moi wenda akavuga ati moi je discute pas, donnez-moi la chose. C'est une façon, je ne sais pas, il y a des moments où on fait des business à gauche et à droite bizarrement, mais je ne sais pas. Dieu ntago Israël shakubanga ngo bwire ngo itari ngafate. Pourquoi tu veux pas les êtres humains comme ça? Mais ni question de droit de l'homme agati bon twebwe ndushaka iryo zina ribi kuri Israël badukuriye hano aho uzabajyana on verra bien, mais en tout cas débarrasse-nous de ça. C'est du racisme terrible. Ariko umuntu abikubwiye uko ufite undi mutima ukavuga uti bon ntibashaka ushaka kubabara kuko tumubazane bajyana. Ça peut harimo ibintu multiple, on ne peut pas savoir exactement, ariko le principe est très déplorable pour umuntu avuga ngo nguru tware bene wanyu bari abantu bamvira ahangaha wowe si c'est chez toi ni wiciri wanyu savoir ko wanyu ntabadura mais c'est pas grave, ariko hano tout le monde tous les yeux sont rivés sur moi, je préfère que bava hano bakajya baza aho ngaho. Même l'Israël est capable de les aider ailleurs parce qu'ils sont très racistes. Nous avons baza tubakohereza tubafashirize mais loin, pas tout près de chez nous. Donc n'ibintu bya racisme c'est ça. Nous sommes dans un monde où les enjeux c'est terrible quoi. Denise ndagira ngo tugire turangize ikiganiro cyacu kubera ko ubu twaje kureba abantu barutumye bati mugende mutirere uwo mudamu twagira ngo rwose abo bantu ugire message wabagezaho utumwe bagezaho kuko bakunda kukumva kandi ngo ubikomeza ukora ituntu nka tubikora rwose mu rwego rwo kuba kangurira kutaba bacakara. Ndongera rwose kubabwira ngo bareke ko bacakara bagiye mu buzima bwabo barebe impamvu bagiye kwa bacakara, barebe aho bababaye aho bahagende base n'abaha bahakore bavuga bati tubikuyemo turabyanze turi abantu nk'abandi kandi kuki batinya gupfa kandi umuntu agomba gupfa ntabwo tugomba gutinya gupfa ikintu gupfa nabi gupfa tout le monde partira ariko umuntu ubaho nabi c'est ça qui est horrible. Ukaba mu bwoba ukaba mu butindi mu bukene utashushonje utagira icyo wambara ubosho umuntu ubona ariho. Il faut kuvuga uti je ne veux pas, si je vis bien, permets-moi de vivre bien, binyemerere abanyarwanda bose ne bavuga bati turashaka kubaho neza comme on peut le maximum possible, ngo nta na moitié, le maximum bakabaho neza, icyo badashaka bakakivuga, icyo banze bakakivuga. Finalement n'umwana w'imyaka 15 mu nzu ahubwo ati karagane gakunda bire n'umuntu bigakorera kakiririza kakisaza kavuga ati n'umutagaho ibyo gashaka ndakaratuka ntikaryama bikataryama n'umuntu undi byabo ni tuba abana bumva ko bari iwabo. Umuntu ahora ari umugenzi mu rugo iwabo ari umushyitsi bombarika. Non, soyez chez vous partout où on est. Umuntu amererwe neza aho bamwakiriye, menye ko bamwakiriye neza, nibaguha limite wibaze impamvu baziguhaye gute gute. Est-ce que ces limites sont normales? Ni normal ou bien hari ikindi kibazo numara agasuzuguro kange. Et puis avançons, nitwe tujya ubucakara tugange rwose, twange ikinyoma, twange agasuzuguro, twange gukubitirwa ubusa, twange non. Voilà, je nashaka kubabwira umuntu uri mu Rwanda se undi yashobora urase ndumuki ubu ni mu Burayi kuri mu nabihere hariya
kuba mu Rwanda ntabwo kurya ibiryo birimo inyongo muri interina barabizanaga abo twiganye wese babyibuke bazanaga ibirimo inkanga n'izimbirya kuri utabijya ni matrice amfate banyirukana bahoraga muri weekend papa kangarura ntabwo ushaka kurya ibiryo biri mu inyo bakabirika kandi ku Karubanda na même chose bakatwima ibiryo birimo imboga nandika ku kibaho tugomba kurya indyo yuzuye twisha kurya imboga ngo tubwira abaturage kurya indyo yuzuye twe ntacyo baduha ndabyandika bati ndabyanditse donc umuntu yanga ibintu kandi bigafata bavuga no ntabwo ibyo bintu mugomba kubyemera akantu gatoya kashobora kuba kangana amara kakabuza abantu umuntu amahoro kuko uvuga uti kandi ntabwo umuntu ababeshya uvuga uti ndababara cyavuga turabeshya ariko uvuga uti ndababara bankubise ntabwo ushaka kongera kunkubita okay ngo ndavuga ko batankubise kugira ngo batongera kunkubita barongera none donc umunyarwanda wese nanjye ndi umunyarwanda nanjye navukiye mu Rwanda ariko hari ibintu kuva ndakana narabyanze nega mbaza papa nese papa kuki baboyi bacu barira ibiryo nk'ibyo tutarya atikara ko bakazakurikirana none se kubera iki barya nabi batse barya nabi ntibarya nabi ntabwo barya nkatwe donc umuntu avuka arwanira ishyaka abantu bikagukurikirana naho ngaha nuko bimeze hano je ndavuga ndabyanze soko yarambwiye kera atuze ukuntu babwira abazungu mwana wa ati kwere ya papa sokuru burya papa yavukiye ku Gisenyi igatumba sokuru akora muri minete muri orphelinat ari mu Gapita none rero papa sokuru aza kubwira rero papa hari ukuntu byari ibintu byabaye mu kazi tutubazo pare mubwira ari umuzungu wari muri bureau pédagogique n'ikintu umuzungu yamubwiye abigana na sokuru papa sokuru aramubwira ngo maze rero ushaka kuba n'abazungu ukubita ikiganza ngo ndunduje makako utabwiye umuzungu cyo ntiyumva kuki kubera ko ariko bababwiraga ngo ndunduje rero ndunduje bakaba ngo makake ndunduje wenda bitameze neza none soko nere baze kubabwira umuzungu ati nyabwo bamenye kwivumba gatanya papa na soko ragwa pati uriya muzungu zamubwiye ngo makako ndunduje urebe kazongera abanyarwanda rero nabo umukumenya ko ifo kuvuga uti je ne suis pas d'accord ndabyanze wavuga makako ndunduje wavuga iki ariko n'umuzungu hano nawe ntibakamutinya byo mubwira uti ntabwo mbishaka ndi umuforomokazi nigibarera basobana basokuru banye nigibarera ndashaka umunyongeza nimutanyongeza abirara tuse ntuzongera kujya kurira abasaza banyu maze murebe salari yaboze kuba kabiri ikindi kandi asaba abanyarwanda bari hano tuzakore prix yo guha abantu bakora muri maison de repos prix des femmes qui travaillent tubahe prix ibyo nayo bisabye barabinyemereye yo gutembera baravuga ati zabari contribution yacu ariko muzamfashe dukore prix y'abantu bakora maison de repos il faut pas kubana tubafitiye akamaro gakomeye umuzungu atadufitiye baba barapfuye kera nta muforomokazi bafite abasaza babuze uko babafata nitwe twenyine dushaka kubarera okay c'est une fierté kumva ko se wa Wilfried Martins se wa Louis Michel na nyina na nyirakuru ari twe tubarera batadufite nta wundi personne qui ne sait le faire dufite capacité zo gukunda dufite kwita ku basaza dufite abantu baradukunda on profite de cela ni valeur ntagaragasuzugo ntago turabacakara babo nitwanga maison de repos bazazifunga niba ibirabura abahandi bakora manifestation bati dushaka kongera gukora mu maison de repos tudahawe umushara ungana nakondeze bazara bari bakoze iryo joro ariko bakoresha abantu b'inka bakoresha amasaha ya weekend nk'icumi uzikurikiranye vuga ngo no urebe ntawe afite gusimbuza nawe ni wowe nta wundi baringinga dere hari anda mu bitaro umugabo wanjye akoramo arambye atabirabura badufatira runini nibagira icyo badashaka bakatubwira tuzatugikora ariko ntacyo babavuze ngo ntawe uburana n'umuhambo nese bahambye ntawe bahambye nimuvuga icyo mushaka Kagame mubwira icyo mudashaka naza muri Rwanda Day mu mushake n'abashaka babuza mubwire ko c'est pas leur ntago ari umwanya wabo n'umwanya wabo n'uwanyu wa hano
plus de 80% ni abantu bari hano ce sont pas ses amis. Il y a des gens qui gushaka ses ennemis ngo bavugane. Ses amis il les a laissés au Rwanda. Abaje kubona abantu batashobora kuba batari bafite akabazo. C'est à quoi ça sert les ambassades. Il ne faut pas gucurika ibintu ngo bicurike ibintu. On a de la valeur. Abira abanyarwanda bafite valeur ahantu hose bari. Ni mumbabarire muve mu gucakara. Muve mu gusabiriza no gusabirisha abandi no kubeshyira abandi no guhakirizwa no guhakishwa abandi no. Donc nibyo nashaka kubasaba rwose. Merci beaucoup. Nese kumva udatinya kuvuga wagize n'icyo usaba Kagame. Kamubwire. Umunsi nzumva bingeza ahantu ari igihe kigeze nzabisaba. Ariko nta mpamvu njye gusabira abantu bahari bazima bafite ibyo bafite babaza je n'ai aucun problème avec Kagame. Ariko ndashaka umuntu ufite ibibazo bari bimwibwirira. Nta kibazo ufite cya Kagame. Mfite ikibazo cyanjye mfite hano gifite hano mu bindi. Abangaba nibo njye mbona basuzugura birabo. Allah je tape. Havuga no. Nkababwira bakabyumva bakamubasha gukora ibyo nshaka gukora. Ariko Kagame ndamushaka wiki. Vraiment je peux pas être ntago ndi Imana iba hose. Ariko abahari bari kumwe nawe bafite ibyo babima, bafite ibyo bakubita, bafite babivuge. Le jour peut-être igihe kizagera numva ko hari ahantu binyenterpera abandi bose byabananiye pepe nzabikora. Ariko kugize batabishoboye. Simbona impamvu. Pour qu'il y a déjà bivuga. Ibyo ashoboye. Nanjye iyo mbishoboye ndabivuga. Mais peut-être ma façon de le dire hari abantu batabishoboye. Buri wese akoresha uburyo bwe. Ariko kurikira nubwo yavuze ntacyo yabonye. Ntacyo yabonye ariko ntacyo finalement yarabibonye. Yarabibonye parce que aba yabivuze. Il faut pas toujours être comme un cheval. C'est pas le système du carotte. Je ne demande rien, mais je dénonce. Ubwabwirwa benshi akumva beneyo. Niba mvuze ibyo akabona ko hari abantu babivuga kandi batanababaye, ça sonne plus vrai. Nkanjye je n'ai aucun problème. Mais par solidarité, je ne veux pas participer à cette démagogie. Parce que ce n'est pas correct. Non, je ne suis pas d'accord avec mon voisin. Je ne veux pas que tu Victoire. Je ne veux pas que tu Diane. Je ne veux pas que tu non. Là, je le dis. Je suicidaire. C'est pas mon but. C'est pas besoin. Là où je suis bien, je donne la force. Ça, c'est mon rôle. J'essaie de donner la force, on va dire, développement personnel. C'est-à-dire le développement. Niba udashaka kibwira Kagame kibwira abandi. Ariko bivuga ngo wiceceka ngo ukomeze ushimbere ibintu nk'ibyo uzageze igihe none ukora nabi bitari ngombwa. Ifo kuvuga ibyo ibikobaje kubivuga. Kagame se wampa kumubona. Namubwira ibintu ntekereza ku mutima wanjye kandi nkamubwiza ukuri. Parce que c'est pas mon ennemi, mais je sais que c'est l'ennemi de mes amis. C'est l'ennemi de mes amis. Donc ça veut dire que ce n'est pas mon ami. C'est comme ça qu'on construit la solidarité. Hano ntabwo mwirabura ntacyo atwaye umuzungu iba mukubise ntacyo bitwaye ariko umuzungu arahaguruka agahagarara. Amnesty International umuzungu afata ifi iriya za barene bazi kubita ibyuma bagahaguruka bati no. Baravuga bati niba ujya no kubaga inka wiyikubita. Ariko ibyo nta muzungu uri inka. Respectons les choses, les êtres vivants. On peut se défendre. Ils peuvent dire non. Aussi longtemps parce qu'il n'est pas Dieu peut-être à chaque fois mais mais niyumva bamukeneye n'abandi rero bazi ko bamwegereye bashaka kumubwira akumva n'abamubwira. Peut-être qu'il ne le voit pas. Il est dans un autre monde, oui, mais il faut qu'il y ait un trait d'union entre Kagame avec des problèmes. Ça, il n'y a pas. Il n'y a pas de trait d'union. Ni ambishoboye nzabikora.
mais je raconte on a pour l'ambassade non parce qu'ils sont irresponsables on va quoi avec tout beau alors que peut-être même si je pouvais l'approcher peut-être je lui parlerais d'une autre façon kuko gusaba kuvugisha umutamusaba ashaka ukumva aho gusaba umuntu urumuhakwa we ngiye ntacyo musaba nimuvugisha nzamubwira take égal tuba tureshya parce que ngiye Kagame turareshya je n'ai rien à demander niba rero nuvuga ko niba ashaka kumva niba rero ashaka kujya muri position kumva ko muhatsweho azahita nsuzugura mais nimubwira ko tureshya tu es là je suis là Macron arabibwira abajene ati turareshya nous sommes des partenaires je ne byakira byo ngo barabakonje moi je suis pas dedans nta bukoroni nabayemo twese turi bamwe duhaguruke dukora Kagame ce n'est pas mon ennemi mais il est l'ennemi de mes amis donc qu'est-ce que j'en déduis si je pouvais t'atteindre nakubwira ko il y a des gens qui sont tristes nta bantu babaye kubera wowe qu'est-ce qu'on fait non c'est kumbwira ngo aranyihera akazi nta kazi ke nshaka nta kintu nshaka rien du tout cyampa akaba umuperezida mwiza kandi birashoboka parce qu'il y a rien qui lui manque abura charisme yitewe na son entourage ye niba mubwira ibyo nase rara hanze Kagame azi ko gitifu yakubise umuntu mais ba créer système mbi ishaka kumugusha d'ailleurs je pense que uriya muntu batamukunze navuze ko wamukomeye mu mashyi ameze nka wa mwami w'imibu umwana yabajije se umwana w'umubu yabajije se ko data hatugeze twose bagera bake ati turabami royaume yacu ni yihe isati yewe tibagira bake wiruka bashaka kukwica nawe rero aravuga ibintu terrible à l'assemblée bakakama amashyi nta n'umubwira ati chef hari akabazo rwose hari akabazo personne ne fait ça baramushuka bazamugira nka Mugabe namara kumugusha bose bazabyina muri assemblée ntazamenya aho baturutse bazabyina umunsi yavuyeho donc aho rero kujya bategereza umwanya bajye baba correct bamubwira bati nanjye nshaka kugendana nawe ambwiza ukuri pourquoi ne pas dire la vérité on mange et puis quoi et puis jusqu'à quand à ce moment on arrête tugaruka dusangire twumvikane tukora ibintu byiza umuntu yigire mu mahanga ko ashaka kwigendera ajye kwihahira agaruke yisange ntakuvuga ngo abantu bahora mushakira abanzi barambwiye bati uzajya umenyera inshuti ntukamenyera abanzi ko abanzi ndabibonera Kagame bamubwira abanzi be gusa nta n'umubwira ati kana karagukunda abanyarwanda bari hanze baragukunda bagiye guhaha bagiye kukwigira ubwenge bagiye kumenya uko pano solaire zikora bagiye kumenya uko amatara uko bazakora ibintu nta mubwira ko ari amaboko yagiye hanze kumukorera oya bari bazaza bakwica bamwicira iki pourquoi s'il partait qu'est-ce que ça changera la système vous a gouchouté Kagame ce n'est pas lui c'est tous ces gens là lui seul n'est pas mauvais mais afite entourage afite ubwoba y'ibisambo ati reka tumureke on mange encore demain on mange encore après demain non ce type n'est pas mauvais